Yongeye kwasuhuza neza abakunzi ba Rwanda update nkuko mubizi iyi ni yacano yanyu ni yacano yacu igenda ikugezaho amakuru menshi abatandukanye bagenda avugwa hano hirya no hino nkuko mubizi rero hari ku munsi wejo mu gitondo saa 2 nibwo impanuka ya Ethiopian Airlines yakaba ari indege yo mu bwoko bwa Boeing 737 yaje kuba ikora impanuka ya mu gihugu cya Ethiopia Addis Abeba ubwo yari yaguruka ku kibuga cy'indege rero hari mu minota 8 yonyine yagurutse kuri kino kibuga cy'indege nibwo yaje kuba ikora impanuka ino ndege rero ikaba yarahitanye abantu basaga 157 harimo n'umunyarwanda umwe rukumbi twongera kwibutsa ko rero ndege abantu benshi bakaba bari baturutse mu gihugu cya Ethiopia berekeza muri Kenya bakaba 30 abasaga 32 akaba bari abanyakenya hanyuma akaba harimo 8 b'abanyamerika n'abandi benshi bagiye batandukanye cyane ko harimo abantu baturutse mu bihugu 30 bose bitandukanye byinose akariwo bitabye imana rero nkuko bigenda bivugwa cyane biravugwa ko ino ndege ari twa abantu 149 b'abagenzi basanzwe hanyuma abandi 8 bose bakaba bari abakozi b'indege hanyuma rero nkuko amakuru ava akuhagarariye ino Ethiopian Airlines bavuga yuko ino ndege abantu bose uko ari 149 b'abagenzi n'8 ababakozi bayo bose bakaba baritabye imana na muntu n'umwe waje kuba yarokoka ino manuka icyo tujya ngo tugarukeho n'umunyarwanda wacu waje kuba yakitaba imana muri ra manuka y'indege yaje kuba iba ejo mu gitondo hanyuma rero nkuko hari mu kanya gato yo bitanga wa medali akabashize post kuri Instagram n'amarira menshi cyane aho mu gahinda kenshi kababaje yabwiraga uwo bita Musoni Jackson uyu akaba ari umunyarwanda wafiriye muri no manuka uyu Musoni Jackson rero ngo akaba ari inshuti magara kuva kera bakiri batoya yari inshuti yo bitanga ba medali cyangwa se Medi uyu akaba ari umustari hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo bayi inshuti rero magara kuva kera barakuranye uyu akaba yaje kuba yitaba imana mu manuka yejo uyu rero ngo ba medali mu magambo ababaje cyane akaba yabwiye uwo bita Jackson cyangwa se akaba yanditse avuga ati Jackson cyangwa se Idi we yakundaga kumwita Idi warurenze kwitwa umugabo warurenze kwitwa umuvandimwe umutima wanjye urababaye akakanya ubu sinumva ukuntu nyoko amerewe akakanya sinahamya ububabare Sharon yunguye Sharon akaba ari mushiki w'uyu nguyu Jackson sinario aho yavuga ati sinahamya ububabare Sharon mushiki wawe afite abana umugore n'abavandimwe uyu ngabo medali akaba yaje gukomeza akomeza avuga ati muri aya magambo yari yanditse akaba yakomeje agira ati ubwo twari bato twagufatiragaho urugero uyu munsi nibutse ubuzima twabanyemo nk'umuryango kuva kera tukira abana kugeza ubu ngubu tukira abagabo nabwo nzakwibagirwa Jack rero akaba ari amagambo Medi werekanaga ko yari ababaye cyane yanditse ku rubuga rwa Instagram agenda ashiraho n'amafoto menshi y'uyu Jackson abana be n'umugore nk'uko mbyenda mubibona twongera kwibutsa ko rero uyu Musoni Jackson ubusanzwe akaba yakoraga mu muryango w'abibumbye aho yari ari mu gashami kita ku munzi cyangwa se HCR rero akaba yavaga ahangaha muri Ethiopia yerekeza muri Nairobi akaba hari ihuriro ry'inama yaragiyemo yagomba kuba yatangira ku munsi wejo hanyuma rero ndege yaje kuba ikora imanuka icyo twayikubwiraho kindi nuko ino ndege uruganda ngo rwayikoze indege nuva ngo ni modo imwe nayo ni Max 737 nayo ikaba yaraje kuba yakora imanuka hari mu mwaka ushize muri Indonesia aho yahitanye noneho abasaga 189 bose birimo bigenda byibazwa ahantu henshi birimo biragenda byibazwa nimba izi ndege zombi zikoze accident modi imwe zakoreye mu ruganda rumwe niba nta kibazo uru ruganda rwaba rwarashizemo birimo bigenda byibazwa cyane ko ngo ino ndege yaguruka ku kibuga cy'indege nk'uko abapiloti benshi n'abasinzwe ku ikontorora bagiye babivuga bavuze ko indege yahagurutse nta kibazo ifite ikindi ko ino ndege ubusanzwe ngo yari ikiri nshyashya aho byavuzwe ko yaguzwe umwaka ushize ikaba ngo yaraguzwe rero umwaka ushize ino ndege ngo nta kibazo ubusanzwe cyagaragaraga yari ifite ubusanzwe binavugwa ko ino ndege rero nta kibazo yari ifite cyane ko ngo yaguzwe mu mwaka w'2016 ahasatira mu kwezi kwa gatanu yari ikiri nshyashya ngo nta kibazo bavuga ko
cyari cyari gusa ngo igihaguruka abashinzwe kwikontrola baje kuba bayibura muri controle basaba umupilote kuba yahitagaruka gusa ngo babivuze cyangwa se bashatse kubikora igihe cyabacikanywe ino ndege ribwo yaje guhita ikora accident binavuga ko rero no ruganda rwakoze ino ndege rwakoze indege zikabakaba ibihumbi 47 rwagiye rugurisha kubakiriya abasaga ijana ngaye nguko rero aho yari amakuru y'umunyarwanda ni umuvandimwe w'abanyarwanda benshi hano mu gihugu inshuti ya ngabo medali bakuranye babanye bakoranye byinshi yaje kuba yakitaba imana mu manuka yabaye ku munsi wejo dukomeza rero gufasha cyangwa se gufata mu mugongo imiryango yo bita Musoni Jackson waje kuba yakitaba imana kuba yizi cyangwa se ababa bayiri hafi mukomeze muyifashe cyangwa se ababasha kugira ikindi kintu bakora kwaba guhamagara kwaba kuhagera kubafata mu mugongo rero na indiro ya Rwanda update kugira ngo tugende tuka updatinga ku makuru menshi menshi arimo agenda aba ino by'indege bikaba byo icyo twakongera kubwira kubijyanye n'indege nuko ngo icyateje ino manuka kitari cyamenyekana ubwo kiramutse kimenyekanye twagenda tubagezo amakuru gusa amakuru make cyane tubashije kuba twakura kuri CNN nuko ngo black box ino ndege yo ibonetse kuvejo rero mu gitondo kugera ino saha nago ari yakabonetse gusa ngo yo ibashije kuba yaboneka ikirate icyateye ino manuka nago na nubu kiramenyekana ubwo kiramutse kimenye kanyano kuri Rwanda update tuzeta tugenda turagezaho amakuru yose yose ajyanye n'iyi ndege mwakoze cyane rero hatukaba twongeye kwashimira rero cyane abakunzi bacu mu gihe muri mu bice bitandukanye tukomeza no kubabwira ngo twongeye kwa na indiro ya Rwanda update yagenda kugezo amakuru menshi menshi amakuru na gahoro turabafitiye menshi dukomeza no kubashimira mukomeze mugire ibihe byiza wa muri hose turabakunda cyane kandi Imana igikomeza ibafashe mu byo mukora byose.